kwirasanaho buri wese ari kwi ari kwirwanaho uyu munsi rero ijambo ry'Imana riradukosora twere ibibazo turabifite ariko twere guhera mu kibazo cyanjye umuntu kirebaho gusa ntaba yakabaye umukristo burya ntaba yakabaye umukristo umukristo nureba ikibazo runaka afite na wakakigira icye muri iyi minsi umuntu ari igara umwe nko mu muryango uyu munsi ukaba uri hano muri universite akaba ari we wenyine ugeze muri universite ntibishoboka se cyangwa se niyo waba uruwa mufite abandi n'iki ariko nshakubereka ko hari igihe ujya kubona ukabona ni wowe ufite umwanya runaka mu muryango wose ndetse n'uwaye kubwira ngo ugiye guhagara mu mwanya w'umuryango none se mwavutse muri abana batandatu mu bana batandatu hari uwagiye gatera urwenya ngo maze rero bose baragiye barabyara ngo none bari kugira ngo ari njye watangira amafaranga y'ishuri murabona ukuntu amafaranga y'ishuri muri iminsi agoye isomo rya mbere mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 18 umurongo wa 20 kugera ku 30 isomo rya kabiri ni ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyakorosi umutwe wa kabiri umurongo wa 12 kugera ku wa 14 na Evangelia ya Luka umutwe wa 11 umurongo wa 1 kugera ku wa 13 aya masomo rero aradufasha iyo turagenderaho aradufasha ku nsanganyamatsiko igira iti guhagarara mu cyuho mu miryango yacu guhagarara mu cyuho mu miryango yacu mu kuzirikana kuri insanganyamatsiko no kwihitamo nari nahawe n'irindi jambo rivuga gusaba no gusabirana icyo bita mu gifaransa la priere d'intercession gusabirana ariko iyo tugira umwanya muremure izo nsanganyamatsiko zose twari kuzibona ariko nabonye irabafasha cyane ariyi guhagarara mu cyuho mu miryango yacu abari muri noveni mwabonye ko igenda ikubita cyane ku muryango kubera ko burya umuryango niho haturuka ubuzima buriya abajene ni byiza cyane buriya mujya muzirikana ko muri kwitegura ko kujya mutanga ubuzima sinzi niba mujya mubitekerezaho ni byiza iri somo rirabareba ariko ni naho dushobora kuba twaraburiye ubuzima rero uko gutanga ubuzima no kubura ubuzima twe tugiye kubirebaho uyu munsi twumva icyo nyagasani atubwira guhagarara mu cyuho mu miryango yacu nituvuga mu cyuho mwumve ahabuze ibyuzuye niho haba hari icyuho umwanzi aduca mu cyuho cyangwa se mu kinyarwanda kuduca muri humye nuvuga ngo aho hantu hatuzuye niho bita abanyarwanda niho bita icyuho ese mu miryango yacu hari ikintu kituzuye ese muri sosiyete yacu hari ikintu kituzuye burya no muri geto hashobora kuboneka ikintu kituzuye kubera iki niba muri geto ubundi umuntu yagombye kugira amahirwe akarya ku gatatu ariko kurya gatatu munsi ntago byishoboka gufata icyayi ukarya saa sita ukarya ku mugoroba burya ni hake bishoboka nubona byanze uzavuga uti ubwo nyine byanze ni hake bigishoboka ibyo ngibyo ariko icyo nacyo ni icyuho sibyo icyo nacyo ni ikintu kuvuga ngo bya bindi bituzuye gushobora guhagarara aho ngaho mbese uyu munsi tugiye kureba ni gute waba muzibacyuho burya abanyarwanda bavuga ngo nta byera ngo de kuko ushobora no kuvukira umuryango mwiza ariko nta biba byiza ijana ku ijana ushobora no kwiga mu kigo cyiza ariko nta biba byiza ijana ku ijana mu yandi magambo muri sosiyete aho turi ntabwo twavuga ngo ni byiza ijana ku ijana buri gihe tugomba guhora
tuziba icyo cyuho. Ni iki kiri gutuma bitagenda neza? Ni iki kiri gutuma bitagenda neza? Aho ngaho niho tugiye kwiga uburyo wahagarara rero. Kuko hari ubwo buri gihe tuvuga ngo runaka niwe wakagombye. Oya, uyu munsi ntago tugiye kureba runaka, ahubwo uyu munsi tugiye kureba njyewe ni iki nakora kugira ngo bigende neza, kugira ngo mbe muziba cyuho. Rero reka aya masomo adufashe kumva neza icyo twakagombye gukora. Kuri iyi ngingo wenda duhere ku isomo rya mbere. Murabona ku cyumweru gishize nibwo twabonye uburyo Aburahamu yakiye ba bagabo batatu atazi ko ari abamarayika. Mu isezerano rya kera Imana yakunda kwifashisha abamarayika kugira ngo ba Mikayeli bande kugira ngo ikosore cyangwa se itumeho umuryango wayo ubwire icyo ushakaho. Ubwo rero abamarayika bigendera Aburahamu arabakira, ntabwo ibyo mbitindaho muracyabyibuka, atazi ko ari abamarayika. Bagiye kugendera ubwo uyu munsi niho twacumburiye, berekeje hehe? Sodoma na Gomora. Ukaba wari umujyi, ikaba yari imijyi izwiho ubukozi bw'ibibi, izwiho kwigomeka, ndetse wavugaga n'Imana bakaba basesemwa. Imana se bivuze iki? Ubu ndakeka ko hari abantu wabwira iby'Imana ubu ngubu kumva ntacyo bibabwiye. Ndetse n'abakristo bari kugenda bagwa, mbese wareba wavuga ngo turi kwerekeza hari muri Sodoma na Gomora? Hari abantu byo gusenga ntacyo bibabwiye. Ndetse uyu munsi wagiraga abakristo, ejo wundi ukagenda ariko se ko kiliziya yuzuraga byagenze bite? Bari kugenda babivamo byo Kristo se njye nabivuyemo. Nabivuyemo. Turi kwerekeza muri Sodoma na Gomora, muramenye ntimuzaguye ngiyo. Noneho muhagarare mwumve ukuntu Aburahamu abonye ko abamarayika baravuga twerekeje Sodoma na Gomora, kandi uburakari bw'Imana buragurumana kubera ko bayiteye umugongo kubera ubukozi bw'ibibi bwabo. Aburahamu yari intungane, ibyo ntibyamurebaga icyo gihano bari mu mujyi wari ugiye gutwikwa. Aburahamu ntibyamurebaga, ariko yibuka ikintu kimwe nk'umuntu wari uzi ko ibyo ari byose, nubwo Sodoma na Gomora ari umujyi wihindanyije, ari imijyi itagikozwe iby'Imana, ariko ntihabuzemo bake bakibuka Imana. Kandi byongeye uretse no kwibuka Imana, n'abantu nabo bakeneye se ntawabakosora mbere yo kubahana. Ariko ibyo ari byose Bibiliya itubwira ko bari baratumweho kenshi baranze kwisubiraho. Niyo mpamvu uburakari bw'Imana bwagurumanaga. Ariko umva icyo Aburahamu yakoze. Aburahamu atangira avuga ati, nyagasani, none ubwo muri uwo mujyi habuzemo na 50 wenda baba bacyubaha Imana? Kristo Yesu akuzwe. Mu yandi magambo, Bibiliya irashaka kutwereka ko nubwo Imana yari ifite impamvu yo kurimbura abantu bayigometseho, ariko hari n'ubundi buryo mwagira ngo Aburahamu yafashije abamarayika kurezona, gutekereza neza ko harimo intungane ibyari byo byose, gutekereza neza ko nubwo burya hari igihe umuntu aba yarakaye ariko ukamufasha gucururuka. Kristo Yesu akuzwe. Gucururuka, gucubya uburakari. Kuko Aburahamu yari amaze gusangira n'abamarayika, yashobora kugira icyo abaganiza, agacubya uburakari. Aho rero niho Aburahamu yabaye muziba cyuho, yagerageje kwadusisa gucubya uburakari bw'Imana. Isengesho ryacu, akamaro k'isengesho ryacu. Hari byinshi nyagasana ateganyiriza abavandimwe bacu, ariko ntituzi kubisaba. Ninde uhagaze mu mwanya w'Imana kugira ngo adusabire uyu munsi? Ninde uhagaze mu mwanya w'Imana kugira ngo asabire abanyabyaha uyu munsi, asabire byandi bidatunganye kugira ngo nyagasani agoboke umuryango? Aburahamu arasaba bwa mbere. Kandi burya iyo ugiye gusaba umuntu nyakubahwa, umushobora kubwira gerde
cyangwa se coordinator mukambwira ati udusabire inshuro ya mbere ashobora kujyayo avec courage ariko inshuro ya kabiri avuga ati sinde subira yo gute inshuro ya gatatu Abraham yasabye inshuro esheshatu zose ntago byari mworoheye inshuro ya mbere ati umbabarire ngusabe nyagasani nubwo ntanje ntari intungane ariko umbabarire ngusabe nyagasani none se nusanga yo 45 gusa mu mugi hose ukabona abantu 45 nabwo urawurimbura nyagasani ati nisanga yo 45 ntacyo ndabatwara arakomeza ati none se nusanga yo 30 umbabarire nongere ngusabe nyagasani none se nusanga yo 20 uhora hati ntacyo ndabatwara nsanga yo 20 umbabarire ngusabe bwa nyuma nyagasani none se nusanga yo 10 uhora hati ntacyo mbatwara ngiriye abo 10 Kristo Yesu akozwe ese aho turi hazakire kubera ngewe amen buri wese yibaze aho turi hazakire kubera ngewe buriya ikibi cy'abantu kubera societe buri dusa n'abakoperana nuko poro meme dalo mal no mu bihe bibi nibi bitura bikoperana biragoye ko ubona mugenzi we muri geto yitwara nabi kabiri gatatu na uzumva ko usuko burya nange nabikora we tujye tugomba kugeraho uvuga uti no biriya ni bibi imana ibindindi naho ubundi rimwe na rimwe bariya ko babikora usuko nange nabishobora memu ni kibi n'ikibi ukumva ko nawe wagishobora aha rero tugomba kumenya kwihagararaho noneho ikindi tugomba kureberaho ese uretse no kuba wakwigana ikibi noneho ushobora kubona bariya bari mu kibi ukavuga uti no toka shitani ahubwo ukavuga uti bariya abantu bakwiye gusabirwa bariya abantu bari mu kibi bariya abantu bari mu korama nshobora guhagarara umwanya wabo mu kubasabira kuko hari ibintu bibiri hari ukubanjye narafashe defense ko biriye ntabikora ariko no kugira imbabazi kubera bariya bari mu kibi ntabwo nzi umwanya uhagazeho wowe noneho turebe noneho niba dushobora guhagarara muri uwo mwanya kubera societe turimo mu gihugu cyacu kavuga uti mu gihugu cyacu harimo ikibazo cya reconciliation harimo ikibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge ese iki kibazo nshobora kukigira icyanjye nkagisabira cyangwa se nkagira icyo nkora kugira ngo ubumwe n'ubwiyunge bugerweho njye nkahagarara nkavuga ibi ngiye kubikora ntabwo babuze hari abantu benshi bagiye bahagarara muri uwo mwanya mu gihugu cyacu cyangwa se mu gihugu runaka iyo ugeze mu bihugu hari abantu bagiye baba abastari cyangwa se hello bakaba intwari kubera bahagaze mu cyuho kibi bahagaze mu cyuho cy'ikibazo cyari mu gihugu cyabo iyo urebye bari twita ba Mandela iyo ubonye bo twitwa ba Rwigema arabona ikibazo agahagarara kuvuga ngo niyo nabura ubuzima ariko hari icyo nakora kuri iki kibazo ariko n'abantu natwe turi abantu kuki bareba bishobora twe bikatunanira ni ukubera iki n'abantu natwe turi abantu guhagarara mu kibazo guhagarara mu cyuho icyuho mu kuvuga ni ikibazo ese nagihagararamo nkagira icyo nkora turi buze kubigeraho nta wavuga ngo yabuze icyo akora burundu ntabwo bishoboka wenda iyo tuvuze ngo dufite ikibazo cy'ubukene n'ukene no kwiyongera ikibazo cy'ubukene ikibazo cy'ubusumbane kibazo hari ibibazo byinshi ubona mu masosiyete atandukanye ariko se nakora iki ngewe umunyeshuri wa mugani wa Abraham ni wowe wasengaga avuga ati nange nge rwose mbabare mpagarare imbere yawe ngewe insuzugurwa ngewe icyumbare mpagarare imbere wowe umunyeshuri hano nk'umunyeshuri hari icyo washobora gukora kugira ngo ube muzi bacyuho w'ikibazo gihari ariko muzi ko buriya nk'abariya abazungu cyane ubona muri tekinoloji bageze kure abashakashatsi benshi ni abantu bagiye bagerageza guhagarara mu kibazo gihari
bakagitekerezaho bagashaka umuti w'igisu. Ibi twirwa twiga ngo teori ya runaka ndetse bikatunanira no muri katire n'abantu bicaye ngo ibintu wabikora wabikora gutyo abita ngo ni ba Copernic abanyabwenge twirwa twiga no nakati zikatunanira bakagira gute byatunaniye none bo baricha ibintu umuntu yabikora gute natwe twavumbura ahubwo icyo tubuze nuko gerageza kuba muziba cyuho kugerageza kuvuga tubunakora iki uricara imana ikaguha ubwenge ikaguha icyo wakora ndetse rimwe na rimwe abantu bakazakwiga mu mateka bakanababaza bikabananira Kristo Yesu akozwe bakababaza bikananira kandi wowe imana yarabiguhaye gutya imana yiteguye kudukoresha ibintu byinshi ahubwo nuko tuticara ngo tuvuge ngo tugiye gushaka igisubizo kibazo dufite muri societe yacu mana yacu shimwe dufite ikibazo gikomeye cyane ejo twirirwanye hari umuhungu yagerageje kugira wasigaye ingira amahirwe na hano nzamuzana asigaye yigwa ashaka inkuza ariko we icyo yatekereje kuvuga ngo ni gute abanyeshuri bigwa biga iki byose ariko se ni gute wakoresha sistemu yoroheje kugira wenda nk'ibyo bize murabona ibintu biga online n'ibiki byose kugerageza gusamarayizinga cyane nk'abiga za accounting n'ibiki byose ku buryo byose bikurura rimwe bikaza uti ugorwa nta hantu yagize nta hantu yabyize ariko nuko yategera kuvuga ati nyamara abantu yigo bashaka ama report abagira gute bikabagora nyamara hari uburyo ibyo imana yaduhaye ubwenge bwinshi ahubwo ntago twikira ngo tubukore tubukoreshe ntabwo ibyo twabigera utaragira kubona ko hari ikibazo noneho hari nubwo wenda nibyo byose umuntu yavuga ati yewe nabuze igisubizo ariko reka mbabwire twabura ubushobozi twabura icyo twakora urya hari icyo tugendana ngo mu gihe Petero yatamagira cya gihe mu gitabo cy'ibyakozwe n'umutwe wa karindwi Petero arimo agenda agiye gusenga ariko abona umuntu wari ufite ikibazo wandi wasabirizaga ngo abona ntacyo afite yashobora kumufashisha uzuko yamubwiye ndabuti ntacyo mfite naguha ariko ndagusabiye Kristo Yesu akozwe ntabwo umukristo buri cyo atanga kuko hari icyo twifiteho twifitemo ubumana twifitemo isengesho twifitemo ijambo ry'ububasha ngo mbahaye ububasha buri Yesu yohereza intumwa yazihaye ububasha twifitemo ububasha abanyarwanda bo bagezaho baravuze ngo ni jambo ryiza ni mwene nyina twifitemo gukiza twifitemo ijambo rikiza nta nani umukristo ashobora kuvuga ngo nabuze icyo ntanga ntabwo bishoboka rero mumenye ko buri gihe tugenda nibyo twatanga ni jambo ryiza ni mwene nyina w'Imana nubona byose ubushobozi bari gukoresha bwakunaniye uzafata isengesho asigaye ntacyo mfite nago ariko ndagusabira abandi bo ngo amasengesho se wayarya amasengesho agira akamaro niyo mpamvu nyine Yesu yigishije gusenga nuko isengesho rifite akamaro Abrahamu yakoresheje isengesho kugira ngo akize Sodoma na Gomora uwo munsi byibuze bararokoka Imana ntiyaba ikibahannye isengesho rirakomeye rero ntuzavuga ngo ngewe urabindi umunyeshuri ngo ntacyo mfite na hari byinshi twatanga hari byinshi twakora nibaza niba hari uwafata nk'isengesho ry'iminsi icyenda asabira igihugu cye asabira umuryango we kubera ikibazo runaka gihari bikaguhangayikisha fata iminsi icyenda uturi muri noveni wenda iyo tugize ubutwari uratangira kuvuga mfite ikibazo cagusaba mana iminsi icyenda ngiye kwimara uzampa amanota meza dutangiye kwandika ibitabo none nabuze na topic none nagize gute mana mfasha rwose nge mu isengesho ry'iminsi icyenda abandi bo barabiga basigaye bageza runywera abandi bakajya kanyarira abandi bakajya bagiye mu isengesho akamara y'iminsi itatu arara hanze iminsi ingahe itatu ikizagutangaza akenshi abayisabira kubera ko afite ikibazo ntabwo ari bibi ariko ni ryari uzahagarara ukajya kanyarira kubera ikibazo cy'abavandimwe kubera ikibazo cya sosiyete kubera ikibazo ufite mu muryango wawe
kubera ikibazo cya mukuru wawe cyangwa cya murumuna wawe. Ubwo tugeze ahandi abanyarwanda bavuga ngo wicaye nabi. Na abandi ni akazi kabo, wicaye nabi ariko mwajye mwicara neza. Uwicaye nabi ngo ababaza, ariko umugani mwiza ubundi uravuga ngo ngo iyo amagara aterewe hejuru buri wese asamaye. Do tugezaho buri wese ari kwirasanaho, buri wese ari kwirwanaho. Uyu munsi rero ijambo ry'Imana riradukosora, twere ibibazo turabifite ariko twere guhera mu kibazo cyanjye cyanjye. Umuntu kirebaho gusa ntaba yakabaye umukristo, burya ntaba yakabaye umukristo. Umukristo nureba ikibazo runaka afite nawe akakigira icye. Muri iyi minsi umuntu ariga ari umwe nko mu muryango, uyu munsi ukaba uri hano muri universite, akaba ari we wenyine ugeze muri universite. Ntibishoboka se, cyangwa se niyo waba uri mufite abandi n'iki? Ariko nshakubereka ko hari igihe ujya kubona ukabona ni wowe ufite umwanya runaka mu muryango wose, ndetse n'uwayakubwira ngo ugiye guhagarara mu mwanya w'umuryango. None se mwavutse muri abana batandatu, mu bana batandatu hari uwajyaga dutera urwenya ngo maze rero bose ngo bose baragiye barabyara ngo none bari kugira ngo ari njye watangira amafaranga y'ishuri. Murabona ukuntu amafaranga y'ishuri muri minsi agoye. Umwana atangira muri garidiyene ku gihembwe kimwe ibihumbi bigera nko muri 200 muri garidiyene. Mwe muravuga mwagize universite n'ihenze gusa, garidiyene ibihumbi 200. Noneho yisi mukuru wawe cyangwa se murumuna wawe akaguhamagara, die done usiko wa mwana bamwirukanye, kandi ubwo nawe wenda uri gushaka aho uzagura ikibanza nibwo ukirangiza university uri kwiyubaka. None se bose barabyaye kugira ngo abana babo bose uzabiteho? Kristo Yesu akozwe. Ubushobora kuba uri hano ari wowe bose abenshi batezeho amakiriro, ariko se umuntu umwe mu bantu bangahe? Noneho ntabwo ari bakuru bawe cyangwa ari umuntu wawe gusa, ahubwo n'abana ba anti n'abana ba anko n'abana ba bose bakaba bari aho. Ukumva anti araguhamagaye, burya ba nyirasenge abantu ni abantu bakomeye, nyogusenge bari umuntu ukomeye, ariko kera akaba akaguhamagara. Mwana wanjye, wa mukobwa wamwiruka wa mwana, ndetse akanabivuga wa mwana wawe wamwita uwawe kubera ko ari kugira ngo umufashe. Wa mwana wawe noneho wamwirukanye, ndagira nti muri garidiyene wakwibuka ko ariko buriya uzi ko hari igihe urangiza hano muri universite utarabona n'akazi, bagatangira bakakubonamo, bagahita bakubonamo boss utarabonana. Ariko rero namwe hari igihe mwambara neza mugakabya rata arije nanye mabona nkabona muri ba boss, sibyo? Ariko birakabahama murakaba ba boss. Ariko buriya bari abantu babonamo abantu bagatangaza, abantu bagatangaza ne amambere mwamutangiye kuba abantu bakomeye. Ariko ndetse rimwe na rimwe waba ukirangiza hano kubera kwigezeyo usanga ari we muti bose baku bose ari we bari gushaka, ugahitamo kujya wigumira hano. Wowe wajya muri ibyo bibazo byose uruhuri se wabimara, cyangwa se wabona na hano uharambiwe ukavuga ati mbo njyewe nakuriye muri ghetto menyeye kwibana menyeye kwibeshaho njyewe rwose, ukigira Nyagatare uvuye hano kandi wanyari ari Rusizi, ukigira Nyagatare buryo ubuzi ko uhunze. Ubuhunze ibibazo. Ariko se niwo muti guhunga ibibazo? Kristo Yesu akozwe. Ntabwo ari wo muti, kubera ko
bashobora kukubaza ibintu byinshi ukabona nta n'icyo wishoboreye. Ndetse rimwe na rimwe ugatongana na benshi cyangwa se bakakwanga. Muzumva kenshi abantu barangije university babita ngo muri rata. Muri rata koko. Muzumva benshi babita ngo muri rata. Kubera ko iyo hari ikibazo ngenda mbona, uziko abanyarwanda iyo agusabye ukamubwira ngo nta bushobozi mfite, uziko muhita mwangana. Kristo Yesu akozwe. Ariko inotera gurwenya ngo burya ngo no mu rubyiruko burya ngo utari ikibazo. Yakubwiye ngo wampaye, ukabwira utari ko wagiye wiyubaha, uziko ngo muhita mwangana. Mujya muvuga ngo wagiye ukizwa, nashaka kwanga poske, nashaka kwanga. Ariko wagiye ukizwa, ujye umva uti wagiye ukizwa, nashaka azabikwangire. Kristo Yesu akozwe. Sinzongera kugusura, amahese kuba nyanze, sinzongera kugusura. Koko Mana. Ako karagaciyemo. Maze rero bavandimwe, guhagarara mu cyuho, tuzahura n'ibibazo byinshi. Abantu bazakwanga bazaye, ariko icyo uzibuka nk'umukristo, uzibuke ko ntabwo wabura icyuha abo bantu bose bagusaba, kuko bari kugusaba, kuko bafite iki ikibazo. None se koko ntafite ikibazo? None se uri kugira ngo abure kukubaza niba ufite ubushobozi? None se uwo mwana birukanye uri kugira ngo agomba ni inshingano ze kukubwira ko afite ikibazo? Kuko nawe rero wundi nubwo uyu munsi agusabye mu kabanzi, nawe rero ubundi uzasaba abandi. Ntawigira, ubona umugani nyarwanda, ntawigira. Uyu munsi ushobora kubona nta kibazo ufite, ariko ejo wundi nawe uzasaba abandi. Aho kugira ngo mubipfe, ibuka ko hari icyo ushoboye nk'umukristo. Niyo ubwo bushobozi bwose wavuga uti birarangiye, hari kimwe ushoboye, sabira uwo muntu. Mana yacu ishimwe. Sabira uwo muvandimwe. Kuko akubwiye ikibazo cye, nubwo kikunaniye ariko yakikubwiye. Ntabwo dushobora kubura icyo twasaba burundu, ntabwo dushobora kubura ubufasha burundu. Ariko rero bavandimwe, hari ikintu tugomba kwiga. Muri kuri uko turi hano, hari abana benshi, hari abajene benshi bagirira akamaro kabo imiryango, kubera ko barangije kwakira muri bo ko uwo muryango yawugirira akamaro. Hari benshi nzi muri mwe agira cyo agafasha na murumuna we uri muri primaire, kuko iwabo nta nikaye bagishoboye kubona, ariko ibijyanye n'udukoresho tworeje ukaba uri hano kandi ari wowe ubyishyura. Ntibarimo se muri mwe we? Ukaba uri hano kandi ari wowe ubyishyura, kuko yarangije kubona ko agomba guhagarara muri icyo cyuho, byibuze hari icyo ashoboye kuba yakora. Nigeze kuvuga ngo hari abagifata icyayi saa sita akabona ifunguro, ku mugoroba akabona ifunguro, Imana zarabahaye ishaha. Hari abarangije kwakira ko byanze kunze, rimwe mu munsi agomba kugira gutya kabona nyine. Cyakora Imana ni igitangaza, uzi ko hari abantu bajya muri resitora saa kumi gusa, kandi wamuroka ukabona ni umusore. Arya rimwe mu munsi. Turi aboga araba yariye shaho, ryari. Ko yarangije kubona ko hari ikibazo, kandi akarangiza kwakira ko icyo kibazo yakigiraho uruhare, akemera. Bakiga Butare, twakunda kujya Butare muri university, hari icyo bitaga kwitera icyuma. Kwitera icyuma ni ukuvuga ni ukwiyica nyine, ni ukwiyica ariko kugira ngo urebe ko hari ikindi warokora. Mu yandi magambo, ese washobora kwigomwa kugira ngo uhagarare mu cyuho? Niba tutazi kwigomwa, guhagarara mu cyuho bizatugora. Reka mbere abantu ni babi. Maze ngize ntya ndarwaye. Kubera ko umuntu arwaye ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye. Ageza kirarembye. Ngo runaka yarembye. Ibyo nabyo ntacyo bitwaye. Nese twese ko turi abakene twagira gute se? Agiye mu bitaro, agiye kuri bombone yo gatsindwa sha, uzi gusura umurwayi uri kuri bombone. Ibyo ntacyo bakaba bimakuru tukayamenya.
Kuhariga ni kure, wale si muno ngo yarwa ngo bamujyana Kigali izo za Afrika za Rwa Faisal n'iki byose nuko. Ariko ukumva ngo nyuma y'ukwezi nyuma ya meza abiri nyuma ya meza atatu akaba ari igendeye yisisha akaba arapfuye. Bakamujyana nahe iyo bagiye kumushyingura. Kandi ukabona ubushobozi bwo kujya Ayo mafaranga yakuburaye kwari barayabuze yakwari ya Faisal ni wajaye. None ngiye rusiza ugezeyo ayo mafaranga yabiri. Uyakuye he? Ko wakoze yo gabaga uraguza ugiye ute uragenda ujya gushyingura washyinguye nyine. Hari kindi wakoze se? Burya ari bajya bavuga ngo umenya ngo burya iyo turi gushyingura roho z'abantu burya ziba zituriye iyo turi gushyingura. Zo zituriye. Ngo mutekereza avuga ati dore abantu. Murako ukuntu tuba tungana iyo turi gushyingura. Nyamara umuntu yarasuwe na bangahe? Ari tunzuye kuri WhatsApp tukantangaza. Avuga ati ko muri kwanga kuza kundeba ndwaye we na munzani nako kaneke. Izo ndabo nimara gupfa izo ndabo muzamuzijyanye he? Burya umuntu tasuye arwaye. Cyane ndabushatse wazihorera. Ninda bushatse wazihorera. Ntabwo mvuze gusura gusa, ahubwo nshatse kuvuga ngo igihe nari ndwaye wakoze iki? Kuko ushobora kudasura ariko ukagira n'utuma hari icyo wakoze. Cyangwa se wenda ukavuga uti mfashe igihe cyo gusabira uyu muvandimwe urwaye. None ibyo byose umuntu yararwaye agira ate? None ngo jyanye indabo ushaka uzazihorera. Kristo Yesu avuzwe guhagarara mu cyuho. Muri isi duhura n'ibibazo byinshi, ariko reka mbabwire, hahandi uzagera ukavuga uti aha naho isengesho, uzavuga uti kwigomwa nari uko nashobora kwigomwa nari gomwe ubuki nshoboye nise nyisengesho. Kuko hari ibindi byateye umuntu akubwira ikibazo, we baba we ndagusabira wenda ndagusabira se wabirya. Kristo Yesu avuzwe isengesho ryacu rigira agaciro kubera ko rijyanye n'ibikorwa. Ariko araho umuntu aba adafite ibikorwa, igikorwa asigaranye ari cyisengesho gusa. Rero dufite ibibazo ariko iminota nayo iragiye. Uriya uzi ko ugira utya ubwo ngiye mu mama, ariko ejo n'ejo bundi muzaba mugeze kuri icyo kigero. Usigaye wibaza muri iyi minsi ko ari za gatanya, ni uwuhe mugore kampere ku bagore? Kuko muze mubagira inama burya ngo hari igihe igi naryo rihana inyoni. Nuko ariko ni uwuhe mugore wari wajya mu masengesho asabira umugabo we ngo angere uriya mugabo arandambiye, ahubwo ndi gushaka gatanya njyewe? Oya, iby'amago niba ari gutya bimeze, oya, ndi gushaka gatanya njyewe. Kubera ko ubundi yamubwira ati sheri shushu uraho, ngo nge simbyumva gusa. Uzi ko aheruka kumbwira sheri tukiri muri fiancaye, niho aheruka kumbwira sheri? Nuko zubakwa rukize se ngo yazakubwira ati kangana. Noneho akagenda aririmba, buriya mujye mwitonde, si ngombwa ko ibibazo byawe bimenywa n'isi yose. Akagenda akiva muri korari ngo yashango ngende kumva ngo ndabivamo nge we muri korari akagira ngo hano niryo tangazo. Itangazo rye ni ukwitotomba, oya nge ibyo urugo ndabivamo. Ntabwo umutari ukubivamo wari wafata igihe usabira umugabo wawe cyangwa se usabira umugore wawe. Kuko isengesho nk'umutagatifu Monica ni umubyeyi wa korari Saint Augustin irabirimo ya kabiri. Ubundi Auguste yabyawe nyina yitwa Monica. Auguste rero ni umutagatifu wakoze ibintu byinshi, ariko mu bujene bwe yari yarananiranye. Hano nta muntu wananiranye. Niba warananiranye ho muri munsi nyagasani aragukiza. Amen. Mumvugire ngo amen. Niba warananiranye umunsi nyagasani aragukiza. Kuko ntabwo ari ku busa waje uyu munsi. Kandi burya buri wese ni we wimenya. Dushobora kuba tukwita intungane ariko warananiranye. Mutagatifu Augustine rero yari yarananiranye, ariko nyina akora agahora amusabira buri munsi.
isengesho rye nyagasana ageze hakuru bitangaza. Augustine yahindutse mu buryo bw'igitangaza bitanagoranye cyane. Umunsi umwe ari gutambagira gira ku kiliziya atega amatwi ari hanze ahita ahinduka, ntabwo yije mu kiliziya, yateze amatwi umugabo witwa Mburuwazi yari kwigisha mutagatifa Mburuwazi ngo atega amatwi ahita ahinduka ako kanya. Mu myaka yize yari umuhanga cyane, yigishaga muri za University Augustine abipinga ibyo gusenga bipinga, ariko yahindukiye mu muryango wa kiliziya arumva ari kwitambagira, ariko uvuga ati kora abantu babagiye atamutwe gusa senga Imana. Yari umuhanga iby'Imana byose ayivuguruza arakurikira. Voilà. Ariko kubera iki ngiye kubwira ikintu kimwe, Augustine yari yarabonye ikibazo muri ubwo bwenge bwe, agashaka guhagarara mu cyo cy'icyo kibazo, agahora ashakashaka ni gute abantu bashobora koko kumva banezerewe muri bo, kuko bigwa bashakashaka. Niyo mpamvu yapingaga ibyo by'ubukristo, ariko mu by'ukuri ibyo bintu bigwa bagira, ariko ageze aho uko akurikira inyigisho akavuga ati uziko bya bintu ari byo, uziko bya bintu ari byo, uziko bya bintu ari byo, voilà. Nono nemeye atangira no kwandika ibitabo, abona ibisubizo bya byinshi yagendaga yibaza, ariko nuko yari afite muri we guhagarara mu cyuho. Se mujya mubona ko hari ibibazo, uyu munsi ushobora kugira ikibazo ukavuga uti ese unakora iki kugira ngo ibi bishire. Imana ishimwe. Reka rero nsoreza aha mbifuriza guhagarara mu cyuho birashoboka, kandi nta nubwo muzabura icyo mukora, hari icyo wakora, hari icyo Imana yagufashisha ugakora aho uri, uhereye muri ghetto kugira mu muryango, kugira ku rwego rw'igihugu, kugira ku isi, hari icyo wakora wowe ubwawe. Ese uyu munsi nyagasani naza azasanga uri muri ba batanu ba bandi bashobora ngo niyo ninsanga batanu isi ndayireka, uzaba uri muri abo ngabo. Kristo Yesu akozwe, uzaba uri muri abo ngabo, kuko burya ubutabera bw'Imana, ubutabera bw'Imana ntabwo uzarengana kubera Imana. Uzakora iyo bwawe nubwo isi yakwanga, nubwo abantu bagira bati ariko ntago Imana izigere gutererana kubera ko wayikore, niyo gereza wayigeramo nahe wahagera nahabi wahagera, ariko uzibuka ntabwo Imana izigera igute gutererana, ariko uzikujya n'umugereza Imana ikagusangayo ikakugirira neza. Kristo Yesu akozwe. Kandi burya no mu rupfu, no mu rupfu buryo umuntu ashobora kugeramo, ariko ngo Imana yiti kwakira ati ngwino mwana wanjye, ndetse ukavuga uti Imana urakoze kuba urakoze kumvanya hari ahantu habi. Burya nuko tuyikunda, ariko Imana yarangije kutwereka ku muhumure ndi kumwe nawe. Reka nsoreza aha mbifuriza kumenya ko turi ibikoresho by'Imana, kandi Imana iradukunda, ariko cyane cyane imbaraga zo guhagarara mu cyuho mu miryango yacu. Hari ahantu harakomeye miryango yacu, twe dufite ibibazo, ariko cyagira ngo uzabe umwe muri bariya. Hari abana nkunda cyane yaba atazi, ukabona abana nuri muri level 1 wabugeze mu rugo ukabona n'abana n'abamama bari kuza kugushaka. Kristo yaza kuzwe, ukabona bari kuza kugushaka bari kukubwira ibibazo byawe, ndetse rimwe n'imwe ugatangara kuzi ko umuntu akubwira ikibazo cy'umugabo wamunaniye utaranamushaka. Kristo yaza kuzwe akaza kagutakira, we utekereza ko se ku mudugudu yabuze abandi ba mama yatakira se, akagutakira we ahubwo ukamenyeraho na byinshi utaruzi. Ni ukubera Imana wifitemo. Kristo Yesu akozwe. Ni ukubera Imana wifitemo. Hagarara mu cyuho, hari icyo wakora kandi kirahari, ndetse ukarangura uti ndagusabira kandi akumva araruhu, kandi kubera ko wanamusabiye koko bikazamugirira akamaro, kubera ko isengesho ryawe Imana yaryumvise. None bavandimwe ko turi muri noveni, ni bande bari kuza mu isengesho? Ko twikoreye imitwaro y'abantu benshi, ni bande bari kuza mu isengesho? Ni bande batangiye noveni? Nta bibazo dufite mu miryango, cyangwa ushaka kuzasabira icyawe gusa? Aha n'abafite ibyawe hari igihe batakibisabira, hari abari kujya kwirwariza. Sha mwana we se, hari umutipe ndajya kureba mwa, hari igipapa ndajya kureba, igipapa ndajya kureba mwa, ntabwo uyu munsi najya gusenga, hari igipapa najya kureba. Hari umusore, abasore muri itonde, kuko
urabireye mama byinshi kandi bwiriye abasore biraye mama byinshi biri uzabona cha nakazi kanyu kazi kanyu imana ibahe imbaraga kumenya ko buriya ikibi cyose kitugiraho ingaru uyu munsi ushobora kuvuga uti mboni pantaro ngireze ariko ejo wundi ukazayibura udashobora no kuyambara kuko wayibonye nabi kavuga uti iyo mbimenya reka rero dusoze dusaba nyagasani imbaraga kugira ngo idushoboze mu byo dukora byose iduhe umugisha wayo twambike imbaraga iduhagarike mu cyuho cy'imiryango yacu iduhagarike mu mbaraga idushire mu mavuta yayo aho niho tuvana imbaraga mwibuke ko mwasizwe nyagasani Yezu abane namwe. Tugiye guhamya ukwemera kwacu turaguhamya mu magambo.